Reka twekeze muri ekipe ya Sport. Ubuyobozi bwa Sport buri kuvuga ko rwose babibye amafaranga ari hejuru ya miliyoni zisaga 7. Ese bayibye gute? Uraza kumenya ibyo ari byo, ndaza guha imibare. Ni iriya kampani icuruza amatike kuri stade, niyo rwose yatangaje imibare y'abantu binjiye kuri stade, imibare igayitse cyane, abantu batageze no mu 3000. Urumva ko ni imibare igayitse, kandi ku bantu twarebaga twabonaga ko stade yendaga kuzura. Ariko Rayon Sport amafaranga yahawe cyangwa se amafaranga iraza guhabwa, nayo bari bapanze nta mafaranga make cyane. Iraza kubabwira Rayon Sport iraza gukura ku bafana, cyangwa iraza kubona ku bafana bari binjiye kuri stade ku munsi wo kwa gatandatu. So nzaza kukubwira ibintu byinshi bitandukanye. Rayon Sport barimo baravuga ko rwose imaze igihe ibiba, ndetse na APR FC, n'aya makipe akunda kwakira APR cyangwa se akaba yakira Rayon Sport, aya makipe ngo barayiba cyane. Ni uko bitavugwa, ariko iyi kampani rwose ngo irimo iriba aya makipe. Ariko ngiye kwibanda kuri Rayon Sport. Ndaza kukubwira ku munsi wo kwa gatanu, bakora inama, hari amafaranga bari babaze ko bashobora gukura kuri stade, ariko ayo baraza kubona rwose ni make cyane bitewe n'ayo bari babaze. Bariho babara ibintu byabo, bavuga bati: "Reka tubare ibintu byacu, turebe ko abakinnyi twabonera prime ku gihe." Kandi nabwiye ko bakora inama bari kureba uburyo bajya babonamo amafaranga ndetse n'aho yajya ava. Ikintu kinini babaraga ni abafana baza kuri stade, batsinze abafana baraza. So rero amafaranga bari guhabwa ni make cyane, ariko ndaza no kubabwira impamvu nyamukuru iyi kampani nayo irimo iriba aya makipe, kuko irimo irabiba pe. 3000 nibigezemo ku bafana bari muri stade, abantu barebye match, aba kuri televiziyo ndetse n'abari bari kuri stade, kuvuga ko iriya stade itarimo ibihumbi bigera kuri 300. Ndaza kubwira imibare igayitse yari muri stade, ndaza kubwira n'amafaranga ya siporo iraza kubona. Ni ibintu rwose abayobozi ba siporo rwose bariho bararira, avuga ko rwose assemblée générale niba ya FEGWAFA bazajya gute, bazatanga igitekerezo, akibaza impamvu amafaranga aba makeya, impamvu amafaranga aba makeya. Babwiye nimba bakwishiraho akanyenyeri kabo. So reka nangire, ngiye kubikomozaho mbirambure neza cyane, nkubwire imibare y'abantu bari bari muri stade. Iyo kampani yatangaje imibare, abayobozi baratungurwa. Ngiye kubikomozaho neza cyane, nizeye ko mwese muhari. Ni Rayon Sport ubona ko rwose irabangamiye cyane kuri uyu mukino, bari babazeho amafaranga menshi ngiye kukubwira. So yes, reka tutangire n'iyi mibare uko ihagaze, namwe muraza kubyumva. Rwose ubuyobozi bwa siporo burabangamiwe cyane. Ngiye kubabwira imibare rwose, abafana ba siporo muraza gutungurwa namwe ubwanyu nk'umuntu warebye kuri stade uko byari bimeze. Iyi kampani yatangaje ko muri stade Pele Stadium yinjiyemo abafana 2979, kandi ku bantu twarebaga twabonaga ko ishobora kuba irimo nka 6500 cyangwa se 6000, ariko iyi kampani yatangaje ko iyi stade yari irimo abantu 2979. So aho ngaho nta na miliyoni 15 ziri. Murumva ko ubuyobozi bwa siporo rwose bavuga: "Bimeze biti?" Kuko batunguye, bavuga ati: "Se bimeze biti?" 2000, kampani nta n'isoni bagira. Buriya wenda iyo bababwira 400 bari ntago bari kubigira, ariko 2979, nta n'3000 byuzuye. Urumva ko ni ibibazo, urumva ko ubuyobozi babangamiye Rayon Sport kabisa. Aya ni amafaranga yari gufasha ubuyobozi, yari kubasunikaho nk'imikino ibiri, dore n'iyi minsi bagiye kujya mu karuhuko k'ibyumweru 2, yari kubasunikaho nk'iminsi ingahe rwose. Ariko reka nkomoze ku mafaranga Rayon Sport iraza gukuramo, ariko ndaza no kubabwira impamvu iyi kampani ishobora kuba iri kwiba aya makipe, nayo ndaza kuyibabwira. Ariko iyi kampani nayo rwose irimo irabangama cyane Rayon Sport. Rero havuyemo miliyoni 12. Nibaza gukuraho ama pourcentage yaba yo araza kujya kuri kampani, araza guhabwa FEGWAFA, sinzi uko babigenza, Rayon Sport ishobora gusigaranamo nka miliyoni 7, hagati ya miliyoni 7 n'8 niyo Rayon Sport yaza kujya, niyo mafaranga araza kujya kuri konte ya Rayon Sport. Mu gihe bo babaraga ko byibuze hagati ku nama bari bakoze ku munsi wo kuwa gatanu, bari kureba byibuze amafaranga average, amafaranga ashobora kuva kuri stade, bari babaze ko hagati ya miliyoni 15 na 18 nizo miliyoni zishobora kuva muri stade Pele Stadium. Bakavuga ko nibakuramo ama pourcentage ku mafaranga arahabwa FEGWAFA, byibuze bashobora kuza gusagura nka miliyoni 15 zikajya kuri konte ya Rayon Sport. Urumva babonye uko bahemba, baba babonye uko prime. Rayon Sport ihemba amafaranga menshi, nari nibeshyeho gato, ariko baba babonye aga prime k'abakinnyi, bakaba babayeho neza muri iyi minsi nk'abakinnyi b'abanyamahanga batahamagawe mu ma ekipe y'ibihugu. So urumva ko Rayon Sport iraza kubonamo hagati ya miliyoni 7 ndetse n'8. Urumva ko ni imibare rwose itaryoshye, kandi bimaze igihe ubu ubuyobozi bwa siporo bavuga ko rwose iyi kampani ikunda kubiba cyane. Sinzi uko bigenda, ariko iyi kampani kankomoze impamvu irimo biriho biravugwa ko irimo iriba aya makipe. Iyi kampani, impamvu nyamukuru, iyi kampani amasezerano yararangiye, amasezerano yari ifitanye na FEGWAFA yo kugurisha amatike yararangiye. Bumvikanye ko iyi kampani yakora ikarangiza saison, ubundi isoko bakongera bagapiganira isoko. Iyi kampani rero, kubera ko aya makipe yayikomye, bafite amakuru ko rwose iyi kampani itakongera gutsindira isoko. Barimo barakuramo ayabo hakiri kare kugira ngo n'iyo iyi kampani yavamo nta kibazo. Barimo bashaka gukuramo akabo karenge kugira ngo bagire gute, bigendere hakiri kare, ariko bakuyemo ayabo.